bahaye ikaze kuri Mukire TV. Uyu munsi reka turebere hamwe ibibazo bitandatu abantu benshi bibaza mu bworozi bw'inkoko z'umunsi ndetse n'ibisubizo byabyo. Inkoko z'umunsi ni inkoko abantu benshi bibazaho ibibazo byinshi. Kenshi iyo ugiye korora izi nkoko z'umunsi utekereza uburyo uzazitaho, utekereza uburyo zizakura, wibaza utuntu twishe mu gihe ari ubwa mbere cyangwa se utarabigiraho andi makuru yisumbuyeho. Reka turebere hamwe bimwe mu bibazo abantu benshi bakunze kwibaza muri izi nkoko z'umunsi ndetse n'ibisubizo byabyo. Nabahaye ikaze. Niba utarakora subscribe no kuri Mukire TV kanda subscribe. Niba warakoze subscribe ndagushimiye cyane. Reka uyu munsi twige iri somo ryiza kandi ridasanzwe, inkoko z'umunsi. Abantu benshi bazibazaho ibibazo byinshi bati ese ntiki nzagaburira izi nkoko zanjye? Ese izi nkoko ni gute nzazikingira? Ese ni gute izi nkoko nzazubakira aho kuba? Ese ni gute izi nkoko nzatuma ziba ahantu heza? Ese ni gute nzarinda izi nkoko zanjye? Ibi byose ni ibibazo tugiye kurebera hamwe ibisubizo byabyo ndetse n'icyo abahanga mu by'ubworozi bw'inkoko babivugaho. Yes, bivuze ko uri umunyamahirwe niba ufunguye iyi video ukunda ibi bintu by'ubworozi bw'inkoko. Ukeneye ubundi bujyanama watwandikira kuri WhatsApp 0788934168. Mbahaye ikaze. What should I feed my day old chicks? Inkoko z'umunsi abantu benshi bakunze kwibaza ikibazo cy'ikintu bazazigaburira. Ariko se izi nkoko z'umunsi waruze ko zigaburirwa ibiryo bita starter feed? Hari ibiryo bita starter. Niba ugiye kugura ibiryo by'inkoko z'umunsi uzagenda ubaze umucuruzi akubwire ko afite ibiryo bita starter feed, urebe ko byujuje ubuziranenge nk'uko nawe babwiye muri video zatambutse, hanyuma ugure ibiryo byawe. Ibiryo by'inkoko z'umunsi babyita starter feed. Shobora kuba ari igiheri gifitemo amaproteine hari hagati ya 20 na 24% ndetse hakaba harimo na nutrients bita micronutrients ndetse na macronutrients. Micronutrients na macronutrients ni intungamubiri z'inkoko zikenda ku kigero gito ndetse no ku kigero kinini. Ibi byose bigomba kuba biri mu biryo ugiye kugaburira inkoko zawe z'umunsi. Ibyo biryo nibyo bita starter. Iki kibazo rero niwe wajyaga wibaza ku bintu byinshi, uburyo wazi uburyo zigaburirwa ibiryo bita starter, hanyuma ukajya uziha amazi meza. Y'amazi nawe ushobora kuba wanywa. Ikindi ukazigaburira ku bintu bizatuma zibona cyangwa se zirya ibiryo neza mu buryo butazibangamiye, day old chicks. Ukazirinda stress, ugatuma zirya mu buryo buzoroheye kandi butuma zitarya zimena ibyo zirimo zirya. Bivuze ko ugomba kwita mu buryo ziriramo dore ko ziba zikiri ntoya cyane. Iki ni ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri, how should I feed them? Ese ni gute nzagaburira izi nkoko zanjye? Kuba wagaburira izi nkoko zawe z'umunsi ni ibintu nyine bihoraho ku munsi ugomba kuba wapangiye. Ni ibintu biri latine nyine bihoraho. Ugomba kuzigaburira ku nshuro zidahinduka. Niba uzigaburira mu gitondo na nimugoroba, ubwo ni mu gitondo na nimugoroba. Niba uzigaburira saa 6 na nimugoroba, ubwo ni saa 6 na nimugoroba. Amagarama inkoko ibigomba kurya buri munsi, yifite umunsi, yifite icyumweru, yifite amezi 2-3, ibyo byose bijyanye n'amagarama zirya nagiye mbibabwiraho muri video zatambutse, nazo wazireba hano kuri Mukire TV ukabona amagarama inkoko igenda arya bitewe n'ikigero cyo bukure zigezeho. Ibyo byose twabivuzeho. Hanyuma ikindi kibazo abantu benshi bakunze kwibaza, what should I breed my brooder? Ese ka kazu inkoko zibamo ni gute nzakubaka? Kariya kazu kagomba kuba kagizwe n'iki? Kariya kazu inkoko zibamo z'umunsi ugomba kukubaka nka mbere y'icyumweru mu kwezi, hagati y'ibyumweru 3 n'ibyumweru 4 mbere yuko uzana izo nkoko zawe. Hanyuma ugatangira gushyiramo ubushyuhe buri ukigero kiringaniye, hanyuma ugakora ku buryo hazajya hagaramo umwuka wo hanze uko zajya zihumeka neza, akagaramo n'ubushyuhe buringaniye. Hanyuma ukakarinda ku buryo hajyamo imvura cyangwa se ibindi bintu byose byatuma inkoko zawe zihura n'ikibazo. Ukazubwa bakubaka neza witonze, bakita brooder house cyangwa se brooder quad. Utazi ukuntu bakubaka, wareba izindi video twakoze hano kuri Mukire TV nazo zikagufasha. Ikindi kibazo abantu benshi bakunze kwibaza muri izi nkoko z'umunsi, how do I keep them warm? Ese ni gute nzazirinda zikaba ahantu heza hahehereye, hadashyushye cyane kandi hatanakonje cyane? Ibyo bivuze iki? Bagomba kwita ku bintu bitanga ubushyuhe. Niba ari amatara atanga ubushyuhe, bagomba kwita kuri ayo matara ukamenya ikigero cy'ubushyuhe, ukajya usoma ibimenyetso bigaragazwa n'inkoko iyo hashyushye cyane cyangwa se hakonje cyane.
ibyo byose hari ibimenyetso inkoko zigaragaza iyo hashyushye cyane cyangwa se hakonje cyane cyangwa se hari ubushyuhe buri mu rugero. Ibyo bimenyetso nabyo twabikozeho muri video zatambutse hano kuri Mukire TV, nazo wazireba ukarushaho gusobanukirwa ibyo bimenyetso inkoko zigaragaza iyo hashyushye cyane cyangwa se hakonje cyane. Hanyuma ukuntu uzazitaho rero, bugomba gukora iki? Bugomba kuzirinda stress, ugatuma hageramo umwuka mwiza wo guhumeka. Ikindi ukajya ukontorora cyangwa se wita kuri ibyo bintu bitanga ubushyuhe, yaba ari imbabura cyangwa se amatara, bityo ukabasha kuba wamenya uburyo uzazibeshaho neza mu buryo buri wamu, mu buryo hadashyushye cyane cyangwa se kandi hatanakonje cyane. Ikibazo cya gatanu abantu benshi bakunze kwibaza mu bworozi bw'izi nkoko z'umunsi, baribaza ngo ni gute bazazikingira. What day old chicks vaccine schedule? Izi nkoko z'umunsi zikingirwa gute? Ese bazikingira hashize igihe kingana iki? Nuwe murongo ngenderwaho bagenderaho iyo bari gukingira izi nkoko z'umunsi? First, make sure you buy your day old chicks from reputable hatchery trusted. Yes, icyambere niba ugiye kugura izi nkoko z'umunsi, izere neza ko waziguze ku mworozi wizewe kandi wazikingiye. Niba uguze inkoko ku mworozi utizeye neza cyangwa se utabisobanukiwe neza, utanazi neza niba yaranazikingiye, icyo ni ikibazo gikomeye cyane gishobora gutuma inkoko zawe zipfa ku kigero kidasanzwe, cyangwa se ugasanga uguze inkoko utari waramutumye, cyangwa se ugasanga uguze inkoko nyine zidakomeye mu bijyanye n'ubuzima bwiza. Ugomba kugura inkoko zawe ku muntu wizewe uzi neza ko yazikingiye. Urukingo rwa mbere izi nkoko ziruhabwa iyo zikivuka. Iyo zikivuka hari urukingo zihabwa rw'indwara bita Newcastle. Urukingo baziruha mu buryo bw'umwuka, zikaba zishobora kuruhumeka cyangwa se bakaba barukira mu gasukari bari buzihe, dore ko izi nkoko zivuka mu maturagiro ziba zitose, aho bazikubita ubushyuhe bwinshi cyane bwo kubasha kuba bwazumutsa, dore ko ziva mu gishishwa cy'igi zitose, bagatangira kuziha izo nkingo zigiye zitandukanye. Hari nk'izo baziha nyuma y'iminsi 16, nyuma y'iminsi 10, hagati y'iminsi 16 na 17, ndetse no mu masegonda ya mbere zikivuga hari urundi rukingo baziha. Izo zose ni inkingo ugomba kuba wariteguye mu gihe ukora aka kazi ko guturaga inkoko, waba utabisobanukiwe neza ukabanza wiga, ukicara ukiga uburyo bikorwa, hanyuma ukabikora mu buryo bwa kinyamwuga, ugaha aborozi inkoko nziza kandi inkoko ziri karite zitazabarumbira. Ku mwanya wa gatandatu, ikibazo abantu benshi bakunze kwibaza mu bworozi bw'izi nkoko z'umunsi: how do I protect my chicks? Ni gute nzarinda inkoko zanjye rero? Izi nkoko z'umunsi uba ugomba kuzorora mu buryo bwitondewe neza. Ushobora no kuzijyamo ukajya uzikandagira utabizi, cyangwa se ugasanga hari nk'akantu gaturutse hejuru ahantu hororera kakazituraho zigapfa. Izi nkoko ziba ziri muri risike ikomeye cyane, niyo mpamvu ukwiriye kuzorora uwitonze, ukiga uburyo bwiza bwo kuzirinda. Mu kuzirinda ugomba gukora amasuku neza kandi ukajya uzigendamo neza, kuko ushobora kuba wazikandagira. Ikindi ukita ku bintu bitanga ubushyuhe ndetse n'isaso ushyiramo, ndetse ugatuma haba hanagaragaye neza, inkoko zibona neza, haba hari amatara ndetse n'ubushyuhe buringaniye. Ukirinda kuzituza ahantu hacucitse, overcrowding, kuko kuzituza ahantu hacucitse nabyo bizangiriza, bikaba byatuma zinapfa ndetse zikaba zahura n'ibyorezo mu buryo bworoshye cyane. Izi nkoko ugomba kuzirinda mu gihe ubonye hari yarwaye cyangwa se itangiye kugaragaza ibimenyetso byo kurwara, ukayikuramo ukayitaho ku ruhande rwayo, ntuzivange n'izindi utaramenya icyo yarwaye. Niba ubona hari ziri kugaragaza ibimenyetso by'uburwayi, ukazikuramo ukazitaho ku ruhande rwazo, bityo ukabasha kuba warinda za zindi nyinshi zisigaye. Niba hari yarwaye ukayivurira ku ruhande mbere yuko uyigarura mu zindi. Hari imiti bagenda batanga ngo antibiyotike, ibyo byose ni ibintu twagiye tuvugaho ndetse n'ibyo twagenda tuvugaho hano kuri Mukire TV. Niyo mpamvu ukwiriye kuba warakoze subscribe ugakanda like kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro byiza kandi by'ubwenge hano kuri Mukire TV. Ngiye nitwa Mr. Sam. Ukeneye ubujyanama bwawe bwihariye watwandikira kuri WhatsApp 0788 98 31 68. Ndabashimiye cyane.